mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi nizere ko mumeze neza aho muri hose nizere ko ibintu birimo kugenda neza kuri buri wese uyu munsi rero nategura ikiganiro kivuga ibintu ugomba kumenya ku gitsina gabo ku gitsina cy'abagabo hari abagabo benshi batabazi ibintu biri ku gitsina cyabo cyangwa se ugasanga nta nubwo n'umugore nawe agomba kubimenya akamenya uburyo cy'igitsina cy'abagabo ku bintu ugomba kukimenyaho ku bashyashya rero ndababwira ukana subscribe like share na comment kugira ngo ibintu byose bishobore kugenda neza kugira ngo ibintu byose bizakurikiraho bijye kugera neza nta kibazo ahantu hose uzaburi kandi nkomeje gushimira inshuti zacu abagize uyu muryango w'amahumbezi TV mwebwe mukomeza kudusupportinga ku ma comments yanyu ku ma share yanyu ndetse ibintu byose bishobore kugenda neza ndabakunda cyane rero kandi mbifuriza ibyiza gusamura bizi uyu munsi rero ngiye gukomeza kubaganirira ku bintu ugomba kumenya ku gitsina cy'abagabo plutôt ugomba kubimenya ikintu cy'ambere nakubwira ngo igitsina cy'umugabo umugabo muzima umugabo utarwaye cyo gifite santimetero 16 mu gihe yagize ubushake ndetse hari nuba ufite kirekire hari umugabo ufite igitsina kirekire ariko mu byukuri yagira ubushake bw'umuntu mpuzabitsina ugasanga hiyongera akantu gato ku buryo zandi zitari burenge za santimetero 16 zitari burenge kuko iyo bigiye munsi cyangwa se hejuru biba byabaye ibi bisorero icyo kigero cyo cyanya cyo kuba umugabo igitsina cye cyaba kingana gutyo mu gihe yagize ubushake ariko nanone niba kinga kireshya gutyo mu gihe atagize ubushake urumva ko ni ikibazo ararwaye so biba byiza rero iyo uri munsi yaho ho gato noneho wagira ubushake kikareshya gutyo ikindi nanone nakubwira rero ugomba kumenya iyo umugabo asinzire igitsina cye gihagarara inshuro nkeya n'eshatu zaba nyinshi zikaba eshanu buri mugabo igitsina cye gifata umurego mu ijoro rimwe inshuro eshatu zaba nyinshi zikaba eshanu ntabwo zijya munsi y'eshatu nta nubwo zijya hejuru y'eshanu nuko nk'uko biba bimeze buri mugabo wese abagabo benshi usanga batabizi kuko burya aba yasinziriye nyine yaba yasinziriye ku bushakashatsi niko bwabonye ko igitsina cy'umugabo gifata umurego inshuro eshatu mu ijoro rimwe kandi cyangwa se zitarenga eshanu ariko inkeya n'eshatu inyinshi n'eshanu ikindi kintu nanone ugomba kumenya rero ku bijyanye n'ibyo ngibyo iyo ugiye kurangiza mu gihe ubwo ndavuga mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina uba wirutse ibirometero 28 mu isaha imwe urumva uri umuntu w'umugabo burya ni akazi gakomeye cyane mu mibonano mpuzabitsina uba umeze nk'umuntu wirutse ibirometero 28 mu isaha imwe urumva rero ni ikintu kitaba cyoroshye mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina benshi ntabwo bari babizi ariko burya niko biba bimeze ni ibirometero 28 uba usa nk'aho wirutse mu gihe cy'isaha imwe mu gihe uri mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ibintu ndi kugenda nkubwira rero ni ibintu ushobora kumenya ku gitsina gabo cyangwa se ibintu biri ku gitsina gabo ushobora kumenya wowe waba uri umugore niba ufite umugabo nawe ni byiza ko wabimenya ntabwo ari abagabo gusa kandi nawe niba uri umugabo ibintu ni ibintu ugomba kumenya ukabyimenyaho ukamenya ibigize umubiri wawe cyangwa se kumenya igice cyawe cy'umubiri igitsina cyawe uburyo kikimeze uburyo gikora ni byiza cyane kubimenya ikindi kintu nawe nakubwira ugomba kumenya ni ikintu intanga isohoka bwa mbere urabona iyo umugabo ari gusohoka hari ukuntu asohora intanga ziza bwa mbere izindi zikaza zakurikiraho nyine akajya yarangiza ubwo ndavuga nyine ari gusohora intanga iza bwa mbere isohoka bwa mbere nta nubwo zimara isegonda rimwe ziri gusohoka ziriruka cyane ku buryo nta n'isegonda rishira ziri gusohoka noneho izindi nazo zikajya ziza zisohoka nta gihe cy'isegonda na kimwe kiba kiri muri icyo gihe cyo kuba zasohoka abantu benshi ntabwo bari babizi ariko bimenye ko nta segonda riri muri cya gitanga za mbere z'umugabo zisohoka so rero niba tuvuga urugero umugabo wihaye purayo ko utari busohorere mu mugore wawe ati ntabwo ndi bumusohoreremo biragenda gutya na gutya mpite ngereso menya kwicunga kandi menya gukontorora ubwenge bwawe niba ugiye gusohora umenya ko ntabwo ari ibintu biri butinde ahubwo menya ko ugomba gukoresha ibishoboka byose ugahita ukuramo mu gihe niza mesitari zazo ko nta gihe na kimwe nta segonda bifata kugira ngo za ntanga za mbere ziza bwa mbere zisohoke ni byiza rero ko ugomba kumenya icyo kintu kugira ngo ube wamenya uburyo ki ubikoresha niba udashaka gusohorera mu mugore wawe cyangwa se niba hari ukundi kuntu ushaka kubigenza kugira ngo imishoboka kugenda neza ugomba kubimenya ikindi kintu nakubwira rero ugomba kumenya uri umugabo
nuko burya umugabo ufite ubuzima bwiza mugabo umeze neza intanga sohora ziba zuzuye akayiko akayiko kariya kara akayiko abenshi bakoresha isukari gatoya niko intanga z'umugabo zazuzuye ntago zigomba kurengaho nango zigomba kujya hasi bijya biba byiza cyane niba uri umugabo n'umugabo rero hari igihe ushobora kuba uri umugabo ushaka kuza ipima niba koko ubuzima bwawe bumeze neza mu byanjye n'imibonano mpuzabitsina ukabipima uzakuremo ushireho urebe ariko niba nk'uko nakubwiye niba intanga urabizi nawe niba wasi tuvuga urugero wanjije ku buriri ntago uzajya kuziyora ngo urebe ko zikwiriye hoya ko hari zaba zatakaye kandi zaba zamaye nk'amazi so rero biba byiza rero niba ushaka kubipima koko ugakora mu gitsina cy'umugore uhita ushyira ku kayiko uhita ureba apana ibintu byo kuvuga ngo ugiye kubanza ukora ikintu cyangwa se ugiye kuzirangiza aha ngaha noneho uze kuzikura aho ngaho wazishize uzishyira ku kayiko oya ntabwo biba byiza cyane kurumva uba wamaze kubyica deja biba byiza rero iyo uhise ushyira ku kayiko kugira nibwo umenya igipimo cya nyacyo cyiza nk'uko nabikubwiye rero umugabo muzima ufite ubuzima bwiza nta yindi ndwara afite aba afite ako kayiko konyine ntabwo agomba kujya hejuru yako ngo akarenze ntabwo agomba kujya hasi yako ngo akarenze ikindi nanone rero ugomba kumenya ku bantu b'ingimbi igitsina mu gihe yashatse imibonano mpuzabitsina igitsina gifata umurego mu gihe cy'isaha imwe gusa mu gihe cy'isaha imwe igitsina kiwe gifata umurego umuntu w'ingimbi turabunizira ko twese tunyire ibyo ngibyo turabyumva nanone rero kuva umuntu arenze ubugimbi kugeza ku myaka tuvuge 40 kuzamuraho gato igitsina gifata umurego mu gihe cy'iminota 11 iminota 11 niho gusa igitsina gifata umurego iyo birangiye biba birangiye nanone ku myaka 70 abagabo murabizi umugabo n'umuntu niyo ashobora no gupfa agishaka imibonano mpuzabitsina ntabwo ari nk'abagore uvuga ati ntabwo kibyara ngo birarangiye umugabo we igitsina cye gishobora kuba cyakora akazi ku myaka yose kigezeho so ku myaka 70 yo kuzamura umugabo iminota 7 yonyine iminota 7 nibwo igitsina cye gishobora kuba cyafata umurego iminota 7 yirangiye biba birangiye nacyo rero ugomba kukimenya ikindi kintu rero ugomba kumenya ku bijyanye n'igitsina gabo kukigirira isuku ni ibintu by'ingenzi cyane kandi ukoga neza koga n'isabune kuko burya isabune igira ingaruka ku gitsina gore gitsina gore umuntu niwe utakoga isabune mu gitsina cye ngo ashiremo isabune ariko ku gitsina gabo biba byiza cyane iyo ugira igitsina cyawe isuku ugashiraho n'isabune burushaho kuba neza cyane ikindi kintu nanone ugomba kumenya rero ku bijyanye n'igitsina gabo burya iyo umugabo ari ahantu hakonje igitsina cye nacyo kiragabanuka igitsina kiragabanuka nk'uko twabibonye rero mu bintu bijyanye n'ubushyuhe hari ukuntu ukonja maze umubiri wawe ugashaka kuzana ubushyuhe kugira ngo cya gipimo ubugenewe mu mubiri wawe kitagabanuka cyangwa se kitiyongera so rero iyo umugabo ari ahantu hakonje cyane igitsina cye kiragabanuka uko cyari kimeze nabyo biragabanuka ntabwo gikomeza kimeze nka kwa kundi ariko bitavuze ko ntabwo ari ikibazo kuko iyo yasubiye ahantu hashyushye igitsina cye cyongera kikamera kwa kundi nk'ibisanzwe ariko cyo cyagiyemo imbere cyo gisa nk'icyagiyemo imbere gato kugira kubera biba byatewe n'ubukonje bwinshi kugira ngo umubiri urwanye bwa bukonje bwaje mu mubiri we icyo nicyo nayo nakubwira rero abenshi mugomba kumenya kandi kwitaho burya itabi rituma igitsina cy'umugabo kikagabanuka haba mu bunini cyangwa se mu burebure kigabanukaho gato ntabwo ari ibintu bivuga ngo bigabanuka cyane kuko ni nka gresha 50% % nyine kigabanukaho gato cyane ariko kiragabanuka burya noneho uko umuntu akomeza kugenda anywa itabi ryinshi imyaka n'imyaka kiragabanuka noneho mu buryo bugaragara so itabi rero ntabwo rigira ingaruka mu buzima mu mubiri w'umuntu gusa ngo mu bihaha he na hehe ndetse no ku gitsina naho itabi rigeraho rikagira ingaruka ikindi kintu nanone rero ngana ku musozi ikindi kintu nanone nababwira burya igitsina cy'umugabo uko kiba kimeze uko kiba kizi gukora akazi cyangwa se byumvikane uko kiba gishoboye gukora akazi mu mibonano mpuzabitsina uko aba ashobora kuryohereza umugore we akamugeza ku ndunduro burya ngo ni nako umwana we aba ameze nawe akenshi abana b'abahungu abyara nabo baba bameze nkabo niba rero uzi ko uri umugabo ukaba umugore wawe umukorera neza igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina akishima n'abahungu bawe niko bizabigenza ku bagore babo ariko nanone niba uzi ko neza byakunaniye niba uzi ko hari ikibazo wifitemo niba uzi ko hari ukuntu igitsina cyawe kimeze ari gitoya cyangwa se kimeze ukundi kuntu utageze umugore wawe ku ndunduro umenye ko n'abana bawe uzabyara b'abahungu niko biba bimeze akenshi kandi 90% niba bikunanira nabo birabananira niba ushobora nabo barabishobora so rero biba byiza rero
niba ufite ikibazo ukabuze ko hari umwana wawe wabyaye umuhungu agiye gukora ubukwe uramwisha ati bigena gutya na gutya iyo ufite ikibazo cyo gukora imibonano mpuzabitsina cyangwa ukaba ufite igitsina gitoya cyangwa se bimeze gutya na gutya ukamwigisha uburyo kiyabigenzamo ntabwo uri shuwa neza niba koko ariko bimeze ariko biba byiza iyo umwigishije kugira ngo nawe uko bikunanira nawe atari ko bizamunana kugira ngo adashukana n'umugore we biba byiza cyane so rero ibi ni ibintu rero mugomba kumenya mukabimenya mukabyitaho ku gitsina gabo mukamenya ko ari ibintu mugomba kumenya hari umugore ukabimenya ku gitsina gabo nawe uri umugabo ndabizi neza ko hari ibintu byinshi utaruzi kuri ibi ngibi kubwira ukabimenya ukamenya ko igitsina cyawe kimeze ukamenya uburyo ki umubiri wawe ukora kandi ukamenya n'uburyo ki wabikora kugira ngo wirinde ingaruka zishobora kukiba kuko ni ikintu cy'ingenzi mu buzima bwawe ni ikintu uba ugomba kwitaho kandi ukagirira isuku nkuko abagore n'abagiri bagomba kugira isuku nawe ugomba kugira isuku uri umuntu w'umugabo kandi mwebwe mugakoresha n'isabune nkuko nabibabwiye so ndabashimira ko mwankurikiranye kuri ibi bintu maze kubabwira kuri izi nama maze kubahereza cyangwa se kuri ibi ngibi mutari muzi ibyanye n'ibintu biri ku gitsina gabo bijye bitandukanye so ndabashimiye rero bye bye naho ta ndabakunda cyane.